Ejo bantu banje n'umuhungu wanyu kizibye nk'ibisanzwe ewana ndagarutse ahubwo none uyu munsi mpuzaniye ndisasa rero uramuzi se uramufana se ariko nuza guceka inka neza urasa. Hado mwamubonye ni umukamezi wakamejeje ni Kadafi Kadafi amakuru fresh musasa yeah man ufite swaganyisha cyane yara wo furaguri kuyakura sha nabirenze man nabidanje rada ngikirombo uhagaze bantu ziko ngo uhagaze nk'inote ya 800 uko uhagaze guse kera nyine nibwo wenda twabyigambaga kuko aribwo twari tukibibona ariko byabaye life nyine ni life nkuko utava mu rugo utambaye inkweto utambaye ishati ya cyangwa nyine kirombe cyo ewana kabisa cyamaze kuba lifestyle oje Kadafi rero ni umufotozi ni umukamezi mbese ubundi wowe uri byose ifoto ni iki kuri wowe ifoto ifoto kuri njyewe mbona ari uburyo bwiza bwo kubika mu memwari batuma itibagirana ufata umwanya ukifotoza se cyangwa no gufotora abandi bantu gusa bo bikarangira njye ntabwo njya mfata umwanya wo kwifotoza ngo mfata umwanya wo gufotora abantu no kuba kamera ibintu nk'ibyo ariko nyine mfata umwanya wo kwifotoza simujyana muri aya n'ifoto zanjye ziri hanze ariko zira nta mwanya mba nazifatiye ziba zasohotse nyine freestyle nk'uko twajya gutya pa tugiye nka mu isho yego nibyo kabisa ni freestyle ariko ntabwo nafite umwanya ngo njye kwikwega ni gake nk'umujene nk'urubyiruko fotografi ni kariyeri wagira mu rubyiruko n'inama zo kuba babikora cyangwa n'ibintu ubona bimeze bite wowe nta kintu kirimo kabisa ni mubireke natwe dore byaranze mana use muraza na duke turimo tudusange nta kintu kibereyemo base urayabona yahehe sasha byaranze ni ugukubita hirya no hino byaranze hariho showbiz y'abahanzi muri rusange kuki nta makuru akorwa ku bafotografi kuki nta makuru akorwa ku bafotografi muri rusange nabo ngo bafite igisate cyabo cy'imyidagaduro ku buryo ushobora kuba nk'uko waza fotografi 15 cyangwa se bangahe ukaba ntabwo wabamenya kandi ibikorwa byabo umuntu abantu barabizi baranabibisi mu mafone yabo mu mashini yabo aho ugasanga umuntu wakoze igikorwa ntagaze kuki nyine nabo batagira imyidagaduro yabo ngo bagaragare ubwo se ubu ntibahostinze nk'umufotografi ahantu runaka cyangwa se yatanze nk'award ahantu runaka ni ukubera iki bidakunze kuba ibyo biboke njye kuko ndi umufotografi kubimbaza urumva ko wabunangoye cyane ubwo wenda wibaza nk'abo bantu tubireba inshuro rusange sinzi nimba wabiyegereye nibyo ndakubwira ariko narebe nk'abo bantu nabo wenda uvuze nk'abantu bategura iki ibihembo nta hantu fotografi muri showbiz nta hantu fotografi agaragara nk'urugero niba ufotora umusitari runaka uwo umufotoraga nawe kuri uwo musitari kuko ntabwo wafotora umusitari utari umusitari ntabwo birumvikana ahubwo kuki bo hataba igisate cyabo ngo bakore ama showbiz yabo nk'uko tugira abafilimi abantu bakora filimi n'abahanzi n'ubusari kandi natwe ibikorwa abafotografi n'abavidografi bakora abanyarwanda barabyinjira ngo baranabikonsoma kuki hatabaho igisate cyabo nabo impamvu itabaho ntabwo rwose naba ari njye wiyitera cyangwa ari njye wayisobanura ahubwo wenda wabaza abantu bategura nk'ibyo bintu abantu bo muri ibyo bintu cyane bati kuse fotografi niwe mutajyamo impamvu ntiyegereje umufotografi nk'aho rero wowe nararibonye ni ukugira ngo ese njye nibaza n'abantu badukurikira baribaza ese ntabwo babikunda cyangwa nuko badahabwa uyu kazi kuba bagaragara oya kubikunda ntabwo nabo batabikunda kuko n'abo bantu ubona batwitse bose akenshi ni ifoto zibatwikira ntago akenshi umuntu suzi ko hari abantu batwitse kubera ifoto gusa se nta kindi kintu bakora kabisa kandi ikabakorera umusireyi wa danje ifoto kurayigera agira make menshi rero izi mutegereje ka postinga mwe mu likingi sharingi nta kindi kintu uzakora gusa ifoto ni ikintu cya danje gifite uruhare runini kuri developoma ya showbiz niko ngiye mbibona cyane cyane ariko nigira contribution ni kimwe na video no ubworo bw'ubu video buki bwose so gusa kuri njyewe numva atari na ngombwa cyane ko umuntu ubikora amenyekana se wenda agomba kubishimirwa cyane ko n'ubundi wenda batari kubikorera ubuntu ababikora yishyuwe
ugomba kubikora akishyurwa ibiceri bye akagenda akabirya nyuma wabikoreye wamwishyuye it's fine nimba wenda barukuntu bavuganye gupartage copyright bakajya bayipartage umwe akinjiza n'undi akinjiza nimba ya copyright yagarukiye muri payment akaba yakwishyuye copyright yose kabiye ku foto wamuhaye it's fine nawe akagenda kibero nyine ariko kuvuga ngo nkawe tuvuge wenda foto y'ifoto musley iragira mama yenyine umusley iramwamamaje cyane sinzi ngo wenda credit wenda wenda agomba kuba yaziguhaye ariko kubita foto by biba bihagije ntago ari ngombwa ngo nawe uhite wamamara cyane nk'uko uwo akoreye icyo gikorwa nawe yamamare credit nge numva zihagije uba amafaranga ya credit n'amafaranga ufotora ba star yego nta kibazo nge yanyishuye akama amafaranga akaba wenda na makoka mention akagwa credit akagwa kubita credit akavuga yewana fresh gutya na gutya iki hanyuma yaguhaye n'ibyo biceri kuri njye numva ntari bikabisa nayahe amafaranga umu star runaka yakwishyura ntaguhe credit kugira ngo bikubiyemo byose ntaguhe credit ese ubone credit ni ngombwa irakenewe irakenewe cyane bro credit bikenewe mane nzumve na n'umufundo kubakiye inzu nabo bwarakubwira ati please bagenzi bane bajya kubaka uzabambwirira iyo niyo credit nyine n'undi bakeneye cyangwa se nyine uzareba ukuntu mvuga nyine nk'ifoto ntago ajye no kubwira n'ubura niyo foto ni fresh ariko nk'izi social media zaje ushobora kuba mentioning ukamutaginga cyangwa ukamunyine ukamuha credit mu buryo bwinshi ama collaboration mention ibintu byose so credit bari fresh kuko nyine akamaro kayo no kugira ngo uzabone abandi bakiriye yes kuko urumva nimba wakoreye nk'icyamamare runaka hari abantu baba bagifana ugomba guhita ubafata kavuga turi ufotora kanaka nanje so credit bari fresh cyane ariko credit ibigomba kugendana n'iki n'ibiceri ntabwo ari ngombwa none ngo ufotore credit gusa kuko igikorwa wakoze nayo kigiye kumugirira akamaro so biba bigomba kugendana byose ni fresh ni sawa anese niba credit ari fresh wa mu photographe noneho uba muri showbiz kugikuki atagaragara kuri kamera no mundi stira noho ngo nabyivugire bya bintu akora nk'ubu ngubu impamvu oya hari umuntu se wamubujije nyine nta muntu wabujije ahubwo ngiyewe ndi kureberera abantu bakaba bari kubaza iyo bibazo nyine babibaza nkawe umu photographe wari ko ujya kuri kamera uratuba ku mateleviziyo mu bikorwa bitandukanye uratumira ngiyewe ariko ndagenda ntari wowe nyine uragenda wagira ngo wabujije abandi kujya kuri kamera bavuga ngo ibintu bya Kadafi gusa oya n'ubundi ntibakaze ubundi se bajye baguma bakora akazi bakora akazi barajya kwiyamamaza mu bintu okay no ikindi kibazo ushaka kukubaza naka n'akazi umuntu yakora kakamutunga konyine nta kindi kintu abifatanyije nabyo biragoye mani nyese ubona se ko tuba byaranze gira inama dushaka kugira inama mu rubyiruko oya nago icyo kibazo ubundi icyo kibazo cyaramaze no gucika nago bakikibaza kuko bisa nkaho ari ugupfobya kariyeri nka byande n'umuntu abanze bajyaga bibabaza ukabaza umuhanzi ngo se ngo nyuma y'umuziki ukora iki kene imagine ukahita ubaza umu artiste ubona ko ari umu artiste nicyo akora nyine ngo nyuma y'umuziki se ngo ukora iki ngo kikubeshejeho kuko bura kera twari tuzi ko nk'umuhanzi agomba kuzaga duha imiziki ubona gatajya guhiga amafaranga ariko mu byukuri agomba kuba imiziki ari nako namwe mumuha amafaranga natwe rero tuguhereza serivisi ni serivisi man kuko ino kariyeri ya photography muri kariyeri zose za art za creative art industry ishobora kuba ariyo kariyeri igira ihagaze igishoro kinini nyine donc ifite ibikoresho bihenda cyane kugira ngo nyine ubone umuntu w'umufotografe ufite kit yuzuye cyangwa umu videographer ikaba ariwe mvuga byo biba ari n'ibisazi byo ni ibindi yes ufite kit yuzuye ashobora kuba afite kit ihenze kurusha ikisi ashobora kuba nk'inzu kano kageretse kuzuye anga kagendana muri bag muri bag utanabimenye utabimenye kagendana muri boot kabisa ahana giye gukora ka video cyangwa amafoto n'ibiki so urumva ni kariyeri ihenze nawe rero ibintu economy yarisobanuye mwiyi minsi yarisobanuye uko we investinga cyane niko winjiza cyane pana imwe byo kuvuga ngo uri investinga ngo ukore ibi nibi ngo uvunike ngo ewana ukore nk'iki ukore nk'ipunda ariko winjize nka chargeur y'agashinge byaracitse byaracitse ubu ngubu uko ukora cyane niko winjize n'umuntu mu photographer uri gutraining uri gukora utuntu neza ajye umenya ko nibicara ariko byinjize so icyo kibazo impamvu ngo nakubwira ngo cyaracitse yo wanga ibintu byagutunga
bajyaga ubona bakaje babaza nk'umukarani ngo saka nakazi kagutunga kandi uri kubibona ko ari mu kazi ari gukora ariho ntago yapfuye kandi amaze imyaka itatu abikora afite n'umugore n'abana biba bimutunze rero kandi umubona guhera mu gitondo kugeza ninjoro aho ngaho umuntu wese akaza bari gukora rero kabakamutunze kabakamutunga fotografi muri rusange mu gihugu uri kubona imeze gute imbwize kuri rwego igeze kwiyerevu muri rusange muri rusange ukuntu wenda twa ukuntu twabipima cyangwa se ukuntu twabi twavuga wenda twabivuga tubigereranyije gute muri mu myaka mu kubangurana nk'uko nguko tujya tureba nka nk'umuziki mu Rwanda urwego ugezeho akavuga ngo wenda imiziki yakirakinwa muri Nigeria hehe twebwe ugereranyije n'ibindi bihugu cyangwa se ukugereranyije n'abandi fotografe barenze wemera ubona mu Rwanda foto igeze ku ruhe rwego tuko turebeye gute turebe mu gihe cyashize cyangwa turebe mu bihugu turebe mu gihe cyashize naho tugeze ubu ngubu okay turebe mu gihe cyashize ntabwo ino industry nyine yabagamo yabaga bitari nka ari serie nyine ari habagamo bita bagafotoza abakamezi tutarazi yabagafotoza guko bita gafoto agata camp prima gushya kagaguhereza okay ino niyo industry yirukanse cyane mu Rwanda kakamema yes no industry yirukanse kandi nyingagari zatangiye kumenamo ibiceri bakabona ko koko wabyizereramo bari fresh byateye imbere mana nayo se subizo ubuse ubiceri wakoraga nko mu myaka sumazemo nk'imyaka ntajya nk'icumura hafi gutyo mu myaka itanu ishize ntabwo ibiceri wakoraga ari byo kora ikindi ni umukiriya yaje kuguha akazi ntabwo amafaranga kera baguproposaga ntabwo ariyo ngo nanaho biba bihuriye so ni industry yateye imbere vraiment yeah kandi njye mbipimira muri creativity nkabipimira no muri financial financial na creativity nyine uko donc the quality ya ma photo na video twafite dufite mbere nta nihuriye niyo ikindi na living standard y'abantu babikora nago y'icyo giye nago ariyo yobo bari kwinjiza cyane ibintu bimeze fresh wari watangira kubona amasoko yo hanze y'igihugu cyangwa uracyakora amasoko mu gihugu honye oya mu hanze y'igihugu nagiye makorera cyane ariko cyane kuba no mukirara kwa approachinze ari hanze y'igihugu ngewe ndi runaka nifuzaga ko wankorera like ibindi n'ibindi oya ni ahubwo ni kandi ariho nkorera cyane ibyo ni ko kubwira mu Rwanda sundu hambona kanga warageze gatubwira ngo bya bintu nta gicenge uri kugira ngo abana ntibaze muri ntibaze ntibaze duhige mana baze duhige basiragoringe natwe duhige ibiceri twese ndetse ko n'amafaranga utarya ngo mure ku isi nta n'amafaranga bo ku isi utakorera nk'umuntu ashaka ngo mwubakire studio hakuriya wubaka studio umuntu akaguhamagara afite igitekerezo kuva kuri scratch kugeza afite irangiye ibi mburo ntago uhenda ku rwego rurabeze bite njye kubaka ama studio ni ne service ntanga kubuntu service ntanga kubuntu kabisa kuko urumva nyuma ya photography ko nyifite company yanjye twa flat production nyuma yayo nashinze n'indi company yitwa umukamezi ko rundi ngiye nitwa umukamezi nongeye .com gusa yitwa umukamezi limited ariko website yatu yayo yitwa umukamezi.com ni website incururizaho equipment za materiel za photography nziza kabisa abantu ngo bataranayigana n'ibindi bajyaho bagasura nta kibazo niyo waba utagura wajyaho ukavisita ukareba uko ibintu turi kubizamurira urwego so nimba nkumvishe neza uravuze ngo nitse bizitangira ubuntu umuntu akagwamara ukaza ukamukorera sizo se y'ubuntu ko waba uri mara ariko bisaba ngo abe hahiye hehe iwacu niyo condition urumva kubaka studio hari ibikoresho ukoreshamo ibikoresho byose wabiguriye iwacu ku mukamezi ni nanjye wizira na timu yanjye ni njye wiyoboye tugahita tukubakira studio for free ishobora kuba ari studio even n'ubu ngubu na televiziyo zino nk'uko umva ngo zara tv za kizose ubu nayubaka from scratch ikarinda irangira buri gikoresho cyose kirimo ukaza umwicara muhita mujya kuri kamera bari codinga mujya broadcasting studio za photography umuntu wabakamo ama background mugashyiramo lighting ama white room green screen room green rooms aboro zose za studio type yose ama podcast ni byo bintu turi kubaka ubu cyane ibikoresho byose byo muri podcast nkaza mbiguterekeraho uza wicara ibyo byose ngenda mbigusobanura mbikwereka ibiciro uko bigenda birutanwa niyo industry ubu ngubu ndimo cyane
nyuma ya photography nyine urumva byose ariko biregeranye nibimo nuko hari nyine ni photography yajemo no bucuruza ariko ubucuruzi still buri muri photography unegereza abantu ibikoresho yes ni zimboga mizizi ebyiri zikugonga muri aka kazi ka photography kumva wabireka umve mbagamizi ya mbere niyo mpamvu ngiye nashinze na ni labore twango mukamizi.com mbagamizi ya mbere iba muri photography ni kit cyangwa se equipments ibikoresho ehwana i photography ehwana n'abapiti bashaka kwiyongoza bazabibona ko natwe twagiye tubura nabyo kandi ntahantu wabikwepera nubwo ari umwana w'umugagari gute ikintu kitwa ibikoresho bya photography biba bihenze kabisa kuvuga ngo ugiye gutangira game ushobora gutangira wenda ubudozi cyarahani wahita ukigura ushobora gutangira kumotara moto wayisura nuwo ewana ariki photography ewana kuvuga se ndagura kamera miliyoni enye nge gufotorera vene cyangwa 30 ukumva nibiri kuvamo ariko ibikoresho biba bihenze niyo mvu twazanye iriya website kugira ngo n'umuntu ufite ibiceri bike tujye turebe uburyo kitumuha ibikoresho ushobora guhereza umuntu ibikoresho eida sho kuza ku kazi byo tuba tumaze kuno aba ku renovera tuguza ibishyashya bishaje turabigurisha ibimaze igihe bikora ngo tugura muri ibyo byakoze ngo tubigura ugatangira kariyeri yawe ku mafaranga make ushobora kuza tukagwa nibishyashya ukajya wishyura gake gake gutyo nyine nago abura uburyo bwo kugira ngo tuguhereze ibikoresho sho no kuza ukavuga ngiye mfite ikiraka ibikoresho ngire gutya ngiye nkuhereza ya gutya na gutya byitwe nko gukodesha ariko cyangwa se birangire kibaye nyine ibintu nk'ibyo byose bya bintu byose ziba mu bucuruzi cyangwa mu mabanki byose turabikora nyine tugagutwara uburyo ki abantu bari kuza muri game nabo babona ibikoresho igikoresho niyo mbagamizi ya mbere ya photography indi ya kabiri se ni iyihe ufite ibikoresho ufite clientele imbogamizi wahora nayo muri photography nikereka wenda uvuze ngo amategeko y'igihugu kandi amategeko y'igihugu abarengera abanyarwanda nyamwinshi ntago abarengera wowe wenyine niba kubwiye ngo gufotorera hano wenda tuvuge imbere ya presidenti wenda cyangwa imbere ya Kigali Convention Center cyangwa imbere ya Kigali Marriott nago bwo kuvuga ngo ntago babyemewe undi government ntago yivanga ikintu n'icyemewe aravuga ikintu gisaba uburenganzira none usuvuga ngo baratubangamiye ngo harimo imbogamizi ngo hari abantu botemere gukoresha mu by'ukuri bakubwiye bisaba uburenganzira nubwo guhe Kadafi ntago wagurutsa drone bisaba ibi n'ibi hanyuma wowe ugahita uzukire gukazamura so aho kanya nta nubwo kwanza government bikubangamiye wowe uri kuyibangamira so na ibyo nibyo twajyaga tuvuga ngo ni nk'imbogamizi ariko twaje gusanga ari ubujiji ni nk'imyumvire mibi wowe ugomba kumva uko ibintu bimeze ukagendana nabyo kuko buriya government irengera abantu benshi ntabwo irengera umuntu umwe imbogamizi zo nabirenze nizo najyaga mbona zibikoresho ariko turi kuzikemura hamwe no mukamizi.com bayigane kabisa Kadafi nyuma ya kamera ababayeho ati mu buhe buzima nyuma yarangije gufotora abantu be amaze gukamera abantu be nyuma ya kamera Kadafi ababayeho ati nyuma ya kamera warambitse bag hasi narambitse kwiti hasi mpita njya muri editing life rega ya photography ni shene naho ayi ni shene kabisa yes tuvuge nimba uvuye kuri tele uvuye gukamera utuzuka sa machine ukajya ku editing ibyo wakameye ukajya muri process yo kudelivering abagusubirishamo wenda rimwe na rimwe ari n'igihe ujye kurangiza ibyo kandi kazi kagufasha uyu tugenda tuba twarigotewe mana umwanya wo kuryama bari ntawe wenda nyine hari igihe aboneka nka kandi kanya gake gake ukahuza n'abapampi mukabisi iyo fimbo mwayisoma rimwe mukaritamo n'iki ubundi life bari iyo mana iyo ntari kuri tele mba ndi hariya muri office yanjye ndi ku editing iyo ntari muri office mba nagiye kubaka ama studio nyine nibyo live cyangwa se nje hano mu rugo ubundi ikintu kitarimo ari ahantu ubundi ukwepera photography udahe kufotora ufite imashini photography kuyikwepera bigoye kuko urumva nigiye ngenda muri gang nkakuri aro kavuze ati muze twikarage cyangwa atari kuzana n'agakamera tugende twirira ubufoto cyangwa se ugafata na fone ye kuko afite zimwe zihenze cyane ukagenda ufata akantu k'akarire muza gupostinga urumva photography ni life ni life ntanu wayikwepe ni life akabazo gatoya aba ese ibiciro bya photography bibaye biri fixe nk'ibindi biciro runaka ugasanga nimba tuzi ko wenda reka ntabwo nk'urugero nk'amata y'inyange agura nk'igihumbi habaye hari mushyizeho cost zizwi si byo byafasha cyangwa kunegosiya nibyo bifasha kurusha kuba hari ibiciro biri fixe runaka
kuri service kereka bundi services ziba ruled by the government nyine ziba under law ya government hari boro sinzi n'ubujyo bikurikirana rura tuvuge n'urugero iyo bavuze ngo igiciro cya fuel ni 2500 ubwo station zose zitegetswe kugikoresha so ariko service nyine izo ni services ziba ziri under nyuguti yara munsi ya rura ikirwa Rwanda ni ibintu nk'ibyo nyine ariko twebwe nago nkeka ko hari turi munsi ubukoreza kakanye turi abantu bigenga nimba wowe ubwawe ubona ko ibintu uri ugiye mu kazi biri bugukostinge wende 100,000 urenza 50,000 by'inyungu bya benefit ibiciro wowe waho umuntu sibyo namuha kuko ushobora kuba ufite kamera ya make nge mfite kamera ya mpenzi ushobora kuba ukiza muri industry utarayoka ubihubagurikamo ugaca umuntu amafaranga make ukanahomba ushobora kuba umazemo igihe kinini waragagaye ufite abantu ubworeze yo bakagenda ukavuga ati ndi mbayemba ku kwezi nyine mani biba bitandukanye ushobora kuba ubani hari umuntu uca amafaranga bikurikije na living standard iberamo ushobora kuba uhenda ahantu hahenze ukavuga ewana nje naba nishyura inzu y'180,000 nkajya gufotorera 150,000 ariko ndakaba yibera mu nzu ya tarane bose rose nkane n'abakoreye amezi abiri afotoye abagiye kwishyurinza amezi so twebwe ibiciro bideterminwa abo icyo bita kukumvikana k'umukiriya nawe utanga serivisi n'ugiye kuyihabwa abo bagasetinga igiciro kuko babona no kugabanyisha byose ntago nkeka ko babigize fixe ntago byapfa gukunda ntago byakunda kuko byapfa gukunda kuko ibikoresho ufite si byo mfite runaka si byo afite ntitwabiguze kimwe investment akenshi na quality ntagari imwe na quality mu delivery ntagari zimwe mba no mukiriyaje ntago niyo mpamvu abona za bidding n'ibiki mu kadepoza ma portfolios wese akavuga ngo nakoze ibi mu checking ibyo nakoze n'undi mu checking ibyo yakoze cyangwa umuntu akaba yaza no kuri Instagram yawe akareba ibyo yakoze akareba n'indi yundi photographer wose akabazenguruka akavuga mpisemuye ubu naho agomba kumuca ibiceri kuruta bariya kuko bamuhisemo kada umaze impungenge abantu hari abantu batinya ku approachinga abafotografi baba muri showbiz cyane bumva ko bahenze nk'urugero ikibazo gikunda kumba ugasanga njye umuntu anshishijeho akazi kuko avuga ati Kizbi afotora abasani afotora kuri televiziyo akumuhagurutse akaza mu bintu noneho wowe biri ku rundi rwego wowe biri ku rundi rwego bitewe n'uko ufite ibikorwa byawe wubatse binakuvugira cyane no kubona ubwo utanavuga wamurizihe impungenge zanyu batinya ku approaching umuntu ngo ni ukubera akofotora baroke n'urugero akumva wowe urwo rwego cyangwa se amahirwe kumva ntabwo yayahabwa wabamara impungenge mu buhe buryo cyangwa se n'ubundi uko bivuga murahenze n'ubwo murahenze ntabwo kubibondera byoroshye nuri ntabwo duciriritse cyane ariko n'ubundi ibintu byarasobanutse ubu ubu ngubu ku biceri byawe ubundi ewana ibintu byose byabaye fair ari ukuntu ikibuga sinzi ukuntu biba byagenze hano mu Rwanda ho nyine niho bimeze neza cyane ikibuga ubundi nka government yaragiye hariya abantu abatanga serivisi n'abazihabwa akavuga ewana mujye mu kibuga mwirwanire kabisa ubu ngubu tuvugana umuntu ufite amafaranga yariyo yose ngiye waranyinjira akankuro serivisi cyakankuro ifoto cyakankuro ne kuko ewana serivisi ziba ziharari kandi ari nyinshi ushobora no kuvuga ati nari nciye hano kuri studio iwawe kuko mfite na studio yubatse dukoreramo photography muri indo imbere kandi nari mfite inote yanjye y'agacumi nkahita mwaba gukubita agafoto kamwe cyatubiri nyine cyangwa nanjye mpari nkahita ntumukubita ato tweditinga akigendera akavuga kadafinge ariko yaramfotoye biba byoroshye ntabwo ari ngo guhagurutsa umuntu nyine ubwo kereka ari nk'uru event rwa danje rujyana n'ubundi nayo na bije bya amafaranga bari menshi ariko serivisi uko iba ntoya amafaranga aba matoya uko serivisi iba nini amafaranga menshi so biroroshye ubu ngubu umuntu nta muntu utakwigondera biroroshye cyane nk'iyuciye ahantu ukumva baragukunda usibye kuba ufotora gusa bagukundira nyine blag zawe ukuntu usetsa ukuntu utwara ku bantu ubifata gute biguhiye mu tubasi oya biba ari fresh mba numva ari sawa cyane ko n'ubundi nabyo bisapotinga mu kazi kanjye bima courage cyane bo dusoza ikiganiro ni izihe nama cyangwa se wagira urubyiruko muri rusange abajene muri rusange baba
bibaza byinshi kuri kariyeri bibaza byinshi ku bintu nk'ibyo ngibyo tuba badafite aho bakura amakuru nama nama nabagira ku bintu bijyanye na kina photography cyangwa se no kwihangira umurimo muri musanga si ngombwa photography kibuga ni kimwe oya ikintu kiba gihari ni kimwe ikintu gihari ni kimwe nuko government yafashe kibuga kakiturambikira kavuga abajene ngaho ni mukore nababwira iki nagukora ubu nta muntu ushaka gukora ikintu yabashaka gukora cyose ngabibuzwe wapi icyo cyo ni ufite duceri twawe duke two gushora ukora icyo ushatse mu iki gihugu wewana n'ubwangombwa baratuguhereza n'ibiki byose for free ko nababizi ko ejo uzatangira n'ibicamo uzatangira kubagaruriza wewana biciye muri Rwanda Revenue rero ikintu cy'ambere kiba gihari nuko umuntu w'umujene yose abagomba gukora tsitaye cyo yabakora cyose iki ubundi upfa kubukora tu nuwa gukora ibintu biraho nyine bya fake ariko ubikora nyine babigero bikaza byiza kabisa kene cyambere nyine ubwo bumva ari ugukora mana sibyo ewana kadafasante sana kandi ewana blessings kabisa courage ewana ibintu byawe ngende umufana wawe ku ruhande bura wibikiye dumufana yawe ngundi bikorwa byawe mana ngiye buri umuntu ukora wese akamuvinga akava kwibwa mwe akajya kuri bikanagara buri umuntu wese ku maso mana biba ari byiza hari byishuba wiyimye mana ntago kugira icyo ugeraho hari bitamo biba byata rero uciye muri iyo nzira y'inzitane ukabasha guhangana ukagera ku rwego nk'urunguru rushimishije ewana aba ari ibintu by'agaciro cyane ewana sati sana kandi ku blessings.